Bimwe mu bitoya ugutera imbere kwacyo kwagiye gutangaza benshi kuva ku ntera imwe kugeza ku yindi byari ibintu bitoroshye gusa byagizwemo uruhare na ba nyiracyo barimo abami ndetse na rubanda rwabo ndavuga igihugu cy'u Rwanda cyavuye ku ntera imwe kuri ubu ngubu tukaba tukibona gifite uturere 30 n'intara enye ndetse n'umujyi wa Kigali ibi ngibi bifite aho byavuye bifite uko byakozwe bifite uburyo byagiye bikorwamo n'abami batandukanye bayoboye u Rwanda tugiye kubiganiraho muri iki kiganiro nabateguriye nge ndi MC Ganza Rutaneshwa ndafashwa ku buhanga bw'ibyuma na Havugimana Peter uzwi nka DJ Sakwekwe Pro ni mukanya gato cyane ku ikubitiro nifuje ko tuganira ku izina Rwanda ryahawe igihugu cy'imisozi igihumbi bivugwa ko ryakomotse ku nshinga ya kera kwanda bivuga kwaguka iryo zina ry'u Rwanda ryakomotse kuri Ruganzu wa mbere Bwimba ahinga mu mwaka w'1312 kugeza mu mwaka w'1345 ubwo yari atangiye kugaba ibitero byo kwigarurira ibindi bihugu ahereye ku gihugu cy'Igisaka umwuzukuru we Kigeli Mukobanya wabaye hasaga mu mwaka w'1378 kugeza mu mwaka w'1411 yagabye ibitero mu Bwanacyambwe nuko yica umwami waho witwaga Nkuba ya Nyabakonjo niko kuhita Kigali byo kubereka ko abarushije isumbwe agahita akuraho izina ryabo Kigali nabyo bivuga igihugu cyagutse kikanda impande zose kikaba Kigali bitewe no kwigarurira ibindi bihugu by'ibituranyi umwami wa mbere w'imyi Gasabo uzwi mu bami b'ibitekerezo ni Ruganzu wa mbere Bwimba icyo gihe Gisaka yari ikomeye kurusha u Rwanda uyu mwami yagerageje gutangiza igaba bitero byo kwagura igihugu kuva icyo gihe ndavuga guhera muri icyo kibariro nyine ku ngoma ya Ruganzu wa mbere Bwimba niho havuye inyito yo kuhita Rwanda rugari rwa Gasabo icyo gihe yize ubucakura bwo gushyingira mushiki we Robwa umwami Kimenyo mu Gisaka nuko aza kwiyahura kugira ngo atazabyara umwami w'Igisaka akazatsinda u Rwanda Ruganzu wa mbere Bwimba ni umuhungu wa Nsoro Samukondo umwami wa nyuma mu bami b'umushumi asaga mu mwaka w'1312 kugeza mu mwaka w'1345 igitero cya mbere mu mateka y'u Rwanda niwe wakigabye ubwo yashakaga kwigarurira igihugu cy'Igisaka uwo akaba ari nawe mwami wa mbere uzwi mu mateka y'u Rwanda kubera ibikorwa nk'ibyo yakoze umwami w'Igisaka yari Kimenyi Musaya warongoye Robwa mushiki wa Ruganzu wa mbere Bwimba Ruganzu wa mbere Bwimba yishwe n'ingabo z'Igisaka amaze kwiyahura Bwimba nawe ubucakura bwe ntibwamuhira Igisaka gitera u Rwanda ingabo zaho ziba zimucuza inkumbi u Rwanda rwa Gasabo muri ibyo bihe rwari rukikijwe n'ibihugu bitatu bikomeye ari byo ingoma y'Igisaka ingoma y'Indorwa n'ingoma y'Ubugesera ibindi bihugu byari ibihugu byoroshye bidafite amaboko menshi ku buryo bitari byo gutinywa imbere y'u Rwanda ibyo bihugu byari Uburiza ndetse n'Ubwanacyambwe bivugwa ko bimaze kuba ngorobwa yawe yarisekwe ku nkota kugira ngo umwana twita atazavamo umwami w'Igisaka uwo Ruganzu wa mbere Bwimba na mushiki we Robwa babarirwa mu batabazi bitangiye ingoma Nyiginya umwami w'imyi yagiraga izina ry'ubwami hakiyongeraho izina rye bwite yiswe n'ababyeyi umwami yahitagamo izina uko abyumva akiha amatwara y'imitegekere uko abishaka agashyiraho abatware b'intara z'igihugu ab'ingabo ab'ubutaka n'abandi batandukanye akabikora uko abishaka nta wagishije inama kwavuze byinshi ku kwaguka k'u Rwanda abami nka ba nyiri ububasha bagiraga uruhare rukomeye mu kwagura igihugu kuko nta cyakorwaga na rubanda rwe atabishaka ariko nanone sika abami bose bashoboraga kugaba ibitero byo kwagura igihugu ese nabahe bami bashoboraga kugaba ibitero bigamije kwagura igihugu mu buso izina rya Mutara niryo ryabanzaga
hagakurikiraho Kigeri, Kigeri agakurikirwa na Mibambwe, Mibambwe agakurikirwa na Yuhi. Bakongera bagatangira, agatangira Cyirima, bivuze ko Cyirima yasimburaga Mutara. Cyirima yakurikirwaga na Kigeri, Kigeri agakurikirwa na Mibambwe, Mibambwe agakurikirwa na Yuhi. Ni ukuvuga ko buri zina ry'ubwami ryagarukaga buri ngome eshatu, usibye Mutara na Cyirima zagendaga zisimburana. Ayo mazina yabaga afite icyo asobanura kijyanye n'amatwara n'inshingano umwami uzitwa iryo zina agomba kugenderaho. Ayo mazina yasobanuraga gutya ukurikije amatwara yayo n'uko akurikirana. Ahahinga mu mwaka w'1576 kugeza mu mwaka w'1609 ku ngoma y'umwami w'i Gasabo Kigeri wa kabiri Nyamuheshera, niwe washyizeho umurongo ngenderwaho ntakuka w'ubutegetsi bwa cyami. Ashyiraho itonde ry'amazina y'ubwami uko azajya agenda akurikirana ku ngoma n'amatwara y'abo bami, ndetse n'igihe izina iri n'iri rizaba rigezweho. Izina ry'ubwami ryakurikiragaho ni izina rya Kigeri, bikaba bivuga umwami w'Inkotanyi. Iryo zina ryabaga rigezweho, amatwara y'uwo mwami kuva yimye ingoma kugeza atanze yari ayo kugaba ibitero byo kwagura igihugu, ndetse no kwihimura ku bami babaga barihaye gusuzugura u Rwanda. Aha nk'uko bigaragara mu mateka, harebwa uko Kigeri wa kabiri Nyamuheshera yagiye akurikiranya aya mazina, habanzaga Mutara, aribyo bivuga umwami w'amatungo. Iryo zina yarisimburanagaho na Cyirima, ariko bose intego n'amatwara yabo yaramwe. Umwami wabaga yimye iryo zina ari ryo rigezweho, yagombaga kwita ku bworozi cyane cyane inka z'inyambo, dore ko arizo zari zigize ubukungu bw'igihugu. Izina rya gatatu ryari izina rya Yuhi, bikaba bisobanura umwami w'umuriro. Impamvu yitwaga umwami w'umuriro nuko ku ngoma ye yagombaga kurinda ubusugire bw'igihugu, akaba umwami w'intagondwa ku buryo ntawabashaga kuvogera igihugu cyangwa se ngo abaturage bacyo abe abavogera. Yuhi yari umwami wagombaga kubungabunga umuco w'igihugu ku buryo urushaho gusakara muri bene wo. Ba Kigeri nibo bami baguye u Rwanda cyane, nka Kigeri wa kane Rwabugiri wahegitse amahanga kakahava. Babikurikiranye bavuga urugero rwa Yuhi wa gatanu Musinga, wanze kubatizwa n'abazungu nk'abandi bose, agasubiza ko aho kwitwa amazina y'abazungu yakitwa izina rya basekuruza be, dore ko nabo bari bafite amazina meza kandi yuje ubutwari. Icyo gihe hirindwaga ko hagira indi mico y'iminyamahanga yavogera umuco w'i Rwanda. Mukristu kuri we byaragoranye cyane, kuko yavugaga ko Imana azi ari Imana y'i Rwanda, naho Imana y'abazungu ntacyo yiziho. Icyo gihe yanze kwitwa izina ry'abatagatifu, avuga ko atakitwa amazina y'abazimu b'abazungu, kandi hari ab'i Rwanda bo bazwi ko hari icyo bamariye igihugu. Atanga urugero rwa se Rwabugiri. Gwa kandi umwami w'icyamamare muri ba Yuhi witwaga Yuhi wa kane Gahindiro, wabayeho hasaga mu mwaka w'1746, icyamuteye kwamamara ngo nuko yari umwami w'umunyamahoro, bikaba bivugwa ko ku ngoma ye nta muntu n'umwe yigeze yica. Ibi bivugwa ko ari bimwe mu byatumye ku ngoma ye ku ya gatanu Mutara 1931 abazungu bamwimuye bakamucira ikamembe mbere y'uko ahungira Imoba mu cyahoze ari Zaire, ahari naho yatangiye. Ngo bitangirwa ubuhamya n'ibikomangoma nta mwete, ndetse n'abarumuna be bo mu Gisaka yahaye ubuhungiro ubwo Rugeyo yari yigize igikomangoma zigama cy'i Burundi agatera Gisaka. Ubwami bwe bwabaga ari ingoma yuje ituze, umutekano n'ubugiraneza bwinshi, ngo niyo ngoma imwe rukumbi yabayemo amahoro n'ubwisanzure bisesuye mu Rwanda. Bitero bye ngo byabaga ari byo kunyaga inka, ryari izina rya Mibambwe, rikaba rivuga umwami w'uburumbuke. Iryo zina ryabaga rigezweho, umwami wagombaga kuba agiye kwima ingoma yagombaga kwita ku burumbuke bw'abantu n'amatungo. Ibitero byo kwagura igihugu yabihereraga ba Kigeri. Uwo mwami nawe yagabaga ibitero ariko bitari byinshi.
ibitero bye byabaga ari byo kunyaga inka zo mu yandi mahanga mu rwego rwo kongera izari mu Rwanda. Urugero ruvugwa ni umwami Ruganzu Ndori wakoze ibikorwa byinshi bikomeye bakagira n'ibindi bamwitirira, ariko ngo kuba nta mwana nawe n'umwe yabiraze nta n'umwami n'umwe mu bamukurikiye wigeze akora nkawe byatumye izina rye rikurwa mu mazina y'abami b'u Rwanda. Hango niho bakurije kumwita umwami Gicucu Ruganzu. Aha amazina y'abami nuko azajya agenda akurikirana, ngo hari amazina yagiye akurwaho bitewe n'ibikorwa byakozwe ku ngoma zabo cyangwa se kuba nta gikorwa kizwi uwo mwami yakoreye igihugu. Ndahiro naryo ryakuwe mu mazina y'ubwami bitewe n'uko ku ngoma ye ariho amateka y'u Rwanda twereka ko u Rwanda rwibasiwe n'amahanga. Tsibura Nyebunga yanesheje Ndahiro Cyamatare anyaga n'ingoma ngabe y'u Rwanda bitaga Rwoga. U Rwanda rwibasirwaga n'igitero cya Nsibura Nyebunga, umwami w'Ubunyabungo wahereye mu mage u Rwanda rwari rurimo y'ibikomangoma byo kwa Yuhi Gahima byarimo kurwanira ingoma. Nyuma u Rwanda rwaje kwirenza imyaka isaga 10 muri ako kangaratete. Iryo zina Ndahiro ryakuye mu mazina y'ubwami kubera iryo shyano ry'urupfu rwapfakaje u Rwanda rukanyagwa n'ingoma ngabe yarwo Rwoga. Ikindi umwami Kigeli wa kabiri Nyamuheshera yakoze ni uko yashyizeho gahunda nyayo igenga ubwiru, ashyiraho gahunda y'abiru y'imihango, ashyiraho n'imitwe y'abiru n'inshingano zabo. Icyo gihe ngo haciwe iteka ko nta mwami uzongera kwitwa iryo zina rya Ndahiro. Aha niho havuye umuhango wo mu bwiru witwa gukura Gicurasi. Umwami yagiraga ububasha bw'ikirenga mu gihugu cye, yaricaga agakiza akagabakanyaga, muri make ubuzima bw'abaturage b'igihugu cyose bwabaga buri mu maboko ye. Muheshera kandi yagennye imikorere y'abatware b'ubutaka, ab'inyambo ndetse n'ab'ingabo, bikubahirizwa kuva ku babyeyi kugeza ku bana, abuzukuru, abuzukuruza, ubuvivi n'ubuvivure bakazabikurikiza. Ose cyabaga ari cy'umwami, inka zabaga ari z'umwami, ubutaka bwabaga ari ubw'umwami, abana n'abagore babaga ari ab'umwami n'ibindi bitandukanye byose byabaga ari iby'umwami. Iteka yabaga yaciye byabaga ari ihame ntakuka. Maze kurebera hamwe amazina y'abami, inshingano zabo n'uko bagendaga bakurikirana ku ngoma, tubonye ko kwagura igihugu byari biri mu nshingano z'abami, nk'uko kuri ubu ngubu ubuyobozi bw'intego yo kuvana ku rwego rumwe abaturage bukabageza ku rundi. Reka nshukiriza ahangaha kuri iki cyegeranyo twari twabateguriye, tuzongere duhure mu bindi byegeranyo bitandukanye. Nge nari MC Ganza Rutaneshwa, ku buhanga bw'ibyuma nafashijwe na DJ Sakwekwe Pro. Kifuzo, igitekerezo cyangwa indi nyunganizi iyo ariyo yose, watwandikira ku rukuta rwacu rwa Facebook nkoresha amazina MC Ganza Rutaneshwa, cyangwa se ukaba wanyandikira kuri nimero ya telefoni 0780377 86 86. Ikindi kandi wakora share, subscribe cyangwa kuri channel MC Ganza Rutaneshwa. Ati mu mpera inzoga mwende tuba
shataraye amuhaye inzoga y'urwagwa.